Ko Imana ari nziza, haleluya. Amin, amin, amin. Mubare iyo migisha yose nonaha, nubwo intambara zihari, ariko imigisha y'Imana irahari. Nubwo ibiduhiga byari bihari, ariko Imana yaratwiyeretse. Haleluya. Ni ukuri njyewe mfite ibimenyetso by'uko Imana itagiye iterana umuntu wayiringiye. Niyo mpamvu twashonje ikatugaburira, niyo mpamvu twari tubabaye ikaza ikaduhumuriza abandi bantu bose bagiye, ikajya ikubwira ngo: "Mwana wanjye, nzakugirira neza." Imana ikajya ikubwira ngo: "Nzakurengera." Imana buriya yabanye natwe. Abanza urebe itaza kubana nawe ahantu aka kanya uba uhagaze. Ariko buriya iyo umuntu abaye afite ijambo, iyo umuntu aba azi ko Imana izamugirira neza, iyo umuntu yambaye ubusa, haleluya, azi ko Imana izamwambika, abakomeye. Ariko ni ukuri, nubwo byagenze gutyo, ntabwo Imana yigeze dukoza isoni turi mu butayu, ntabwo imyenda yigeze ducikiraho. Hoya, ahubwo sinzi ukuntu yabigenzaga kevi. Haleluya. Yabigenzaga ikaturinda gukorwa n'isoni. Sinzi ukuntu Imana yabigenzaga ntiyemere ko twicwa n'inzara. Inzara yaraturiye nibyo, ariko ntabwo twigeze dupfa. Abandi bagiye bapfa, ariko ntabwo twapfuye twebwe. Abandi bagiye biyahura, ariko twebwe ntabwo twiyahuye. Nuko amaboko y'Imana yarakiri kuri twebwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amaboko y'Imana twarayabonye. Yemwe mw'abantu mwe, ibihe tugezemo nikabamaremo imbaraga. Yabakuye hahandi mutari mufite shinge na rugero, yabanyuzeho mutari musharika bakunda, iracyafite amaboko. Haleluya. Iyo Mwami Imana ntimuzamuhemukire, iyi Mana ntimuzayihemukire. Umuntu wiringiye Imana, haleluya, ntabwo ajya akorwa n'isoni. Twavuze ngo byashoboka ko wamurusha amashuri, ukamurusha n'amafaranga menshi, ariko ahantu uzasanga umuntu wubaha Imana, nyamuneka ntukamusuzugure. Imana kimufiteho umugambi. Aho hari uwabonye Dawidi akiri mu ishyamba, hari uwabonye Dawidi akiragiye twa dutama, ntabwo yari azi ko yasutsweho amavuta. Ahari yabwiwe amasezerano meza, ahari wabwiwe ko Imana izakugirira neza, ariko uri kubona nta gacu gahari. Ariko reka mbanze nkubwire ngo Imana yacu ntabwo ijya ibeshya. Ntabwo Imana itubwira amasezerano ngo tuyive imbere. Oya, Imana yacu iravuga kandi iranakora. Imana yacu niyo kwizerwa. Ahubwo uyikomezeho, ujya uhora wisuzuma, ubwira Imana ngo: "Ese Mana, ni ahantu nagenze nabi, nubona wagenze nabi, uca bugufi imbere y'Imana." Naho ubundi kuba twarabonye neza y'Imana byo.